Wihangane uze batari bankingura, man. Ugize ngo Niyo bagushyingura nagucukura, man, nkabiguha. Gasama se musazi mukara, gasama se ndi umugore? Ahubwo se utari umugore ni he? Wanshinze wese, ikigaragaza ko ndi umugore ni ikihe? Gusa man, ubu nkawe uje gute? Ariko se man, uri kumbaza ngo njute koko? Wigizwa na nza nateze nje utandeba n'amaguru. Ahubwo wowe, ariko nizere yuko uzanye icyo kurya. Ugize ngo icyo kurya se wakimaye? Ubu nambaye gutya ishati itari ibipensi ari uko nabonye njyewe uko nabona icyo ndya sha. Ariko man, utambwira yuko mu kanya bagiye kunkingura. Bagushyingura se wabaye? Aha, icyo bibaye ubu si ukubona inzara itanyishe. Ariko hanamagana ikibazo cy'inzara iki nicyo kintu kitujengereje. None dukora iki? Ariko se ubu twabura icyo dukora? Na ya myumbati wajya uzana tugahekenya nawe wazanye? Simana aho nayibaga bibaye ko yashizeyo. Harya umaze kugera inshuro zingahe? 40. Ugize ngo 40. Ko wagiye inshuro 40, tukaba twarahekenye inshuro zitarenze 10, bivuze ngo izindi nshuro zose warayihekenya. Kumva ko mu rugo bo badateka, hari niyo najyanaga mu rugo bakayiteka. Numvikana usize iwanyu ugiye kubashyingura, ubwo ngubwo niyo mpamvu uje kundeba. Nanjye kugira ngo ndebe ko nawe hari icyo wamfasha, kuko nakurwanyeho kijya gihe. Ugize ngo Umva nyine man, ntabwo dutera amagambo. Shaka ukuntu twabona amafaranga cyangwa se tukabona icyo kurya. Ariko man, ku mugani dushaka ukuntu turabona amafaranga. Ahubwo se twakora iki, man? Icyo ukora ntabwo kindeba. Ngewe icyo nshaka ni amafaranga cyangwa se icyo kurya. Umva man, bibaye byiza njye nakigendera. Ubundi mu gitondo ntabwo nabura ikintu nza kukubwira twakora. Uyoboye imyuga yose nzi: kwiba ndabizi, gukura wese ndabizi, no kukura ibijumba, ndetse n'uyoba najya mu gishanga nakuhira na sereri, ko tukabona icyo tubaho, man. Ntabwo ndabura ikintu nkora, man, ntabwo nakibura. Ibyo urakora byose, ugaruka hano mbona amafaranga wagejeje hano cyangwa se n'icyo kurya. Niyo natagaruka mu gitondo, ndagaruka nimugoroba. So wowe nta kibazo uragira, taza duce tugenda. Wihangane uze batari bankingura, man. Ugize ngo Niyo bagushyingura nagucukura, man, nkabiguha ntari. Yesu we! Ntari. Uruka nyine, umva man yanjye, twongera guhura. Sesha wagize ngo ninjye mfite imbaraga. Ariko mugani ko nta kibazo, mu kanya saa 12 ndanakugezeho, man, nta nubwo biratinda. Naribi, man, naribi. Ese man, ngo byifashe bite? Ese man, ubundi wari kumbaza ngo byifashe bite, ubundi ko wabuze? Sha, nubwo nabuze naburiye ukuri. Sha, ni uko utazi umushinga bari gutanga. Bari gutanga imfashanyo y'abakobwa. Bari gutanga amamiliyoni. Heza? Sha, byihorere. Hariya ku murenge bari gutanga imfashanyo, umva, zitubutse. Ko ndebera ni ukuri, njya niyama imbesire ziza kumbwira ikintu kitarimo icyo ndari. Nawe uje kumbwira ibyo bigambo ngo bimarire iki? Ubwo iyo uje kumbwira ibyo bigambo, twembera kumenya twembera kavuma, ibyo bintu uza kumbwira se byangira akamaro? By'iki gihe byabaye ikiraro. Yesu we! Reba irambe sirera byifatize kumbwira ibintu ngo ku murenge bari gutanga ngo imfashanyo. Nese ubu barama imfashanyo ndi umukobwa? Hari n'abantu bakora ibintu batateguye. Se barajya kumpa imfashanyo ndi umukobwa cyangwa niwe mushiki wanjye? Ugize ngo Gusa ko nari akurazi nta muntu hari igihe yaba yabonye neza yuko nshobora kubigirisha akamaro. Una nigeze kera kurota, nigeze kurota nabaye umukobwa, ariko sinzi nimba bigiye kuba impamvu. Ariko nakikanga naraye mu isekurura, kandi numva ngo barara mu muvure. Ariko ntacyo, reka nshaka ukuntu iki kintu ambwiye nakibyazamo umusaruro. Ahubwo se wajya kubwira mugenzi wanjye ko nawe inzara yamwishe, tukareba ukuntu twabikora. Nibyo. Amahina nyirabukara karanze amasaka y'imikara, dore ko niriya mbese irari kisi mbese irengere gutya. Ngendeme numva igitekerezo cyatugirira akamaro, ninza kuyireba ngo nyihe amakuru y'ahantu twakura miliyoni, nako si imwe n'ebyiri. Biba byiza kongera kunuka, ariko iyo miliyoni yangize mu mufuka. Ariko se wagicumawe, uri kubona miliyoni yajya muri ubwo bupantaro bwawe utajyamo n'ibiceri senkisi? Tuza sha, banaza n'icyo njyanamo. Ariko si man, aho ni waba uzi ko njye naje kukureba nta kintu nzanye njyewe se? Umva, tuza shangewe, icyo nazanye ntanagutwaramo wigize nabi. Umva nyine bro, ntabirenze man, tugende dushite izo miliyoni. Ahubwo se umupangu n'uwuhe, man? Tuzabivugana ejo duhuye wa kintu. Sawa, nabi. Oh mama, yeah. Don't worry, don't worry. This love is so sweet love. Nakwambia naishiwa, tambula ndabe, tambula ndabe. Hey, yeah. My woman is superstar. Yegwe wange gwe nifila. Ariko noneho si cyangwa uhagaze. Sha, ubereye gusama. Ugize ngo iki? Gasama se musazi mu kanwa, gasama se ndi umugore. Ahubwo se utari umugore ni hehe? Wanshinze wese, ikigaragaza ko ndi umugore ni ikihe? Umva ino shyano ariko. Iki se wambaye se ni iki? Ni ijipo. Ijipo se yambarwa n'iki? N'abagore. Naho rero. N'uyu nguyu ni Ariko we. nawe urayambaye. Nayambara se uri kubona nahinduka umugore? Nureba icyanwa amagaze. Ariko sindebera nk'imbesire, tujya kuza nakubwiye ngo utsibe ibimenyetso byose byatuma ugaragaza ko uri umugabo, none iki cyangwa cyo wagisigiye nk'iki? Surprise! Ambwira ko iki kintu cyose ari wari ugiye kugikubita. Nta none ubwo ngo nanjye kukisigariza. Tugende. Sawa nabi. This love is so sweet love. Nakwambia naishiwa. Tambula ndabe, tambula ndabe. Hey, yeah. My woman is superstar. Yego wange kwenifila. Kwenifila. Ndaya mbaya. Nobody can stop our love. Nobody, yeah. Nothing can stop our Ugize ngo iki? Barasoje sha, nawe ngwino winjire. Basha Bonso. Yego boss. Babwira binjira ari babiri kuko bugiye kwira, tugere vuba vuba. Namwe nimwinjire. Hanyuma mwebwe muje gukora icyangahe? Yesu we! Hanyuma y'icyo gifu twaje n'iki? Ugize ngo iki? Hanyuma y'amafaranga mwiteguye, ntimuyabona mwiteguye kuyakoresha iyihe mishinga? Cyangwa mbere yo gupanga iyindi mishinga, leta mbanza igiye kuguramo ikiraya cyo mu gatovu, cya kindi cy'igisupusupu. Yesu we! Kirazira gukinisha inzego z'umutekano mwitira ko muri abakobwa. Ugize ngo Se wambiciwe, ibintu mvuze urabyumvise? Wabiciwe hari wowe uri kunyita ibici, ndacyari umukobwa. Ugize ngo iki? Ahubwo ndabyumvishe neza. Ahubwo se wakinye twashatse uburyo ducika. Kubasamba. Nimba ufite amatwi yumva neza, ukaba ufite n'amaso areba neza, hindukira urebe ku mpande zawe. Mo sọ fún yẹ ẹ, mo sọ fún yẹ. Yesu we! Ubwo tugiyemo.